Ndabasuhuje mwese abakurikiye Kwizera Yesu TV. Nitwa Niyonsenga Emmanuel, uzwi cyane ku izina ryitwa Papa Jenison. Hanyuma ndabashimiye kandi ndabasuhuje aho muri hose mu Rwanda no hanze y'u Rwanda, mwese mugira amahoro y'Imana. Hanyuma uyu mwanya nifuje ko twaganira ijambo ry'Imana isize ku mutima wanjye, mbere yuko tuganira dusenge umwanya ugereranyije. Mana, mu izina rya Yesu Kristo mushimiye mwanya mwese duhaye kugana ijambo ryawe Imana, n'ijambo usize ku mutima wacu kugira ngo tubwire Abanyarwanda ndetse n'abandi batuye isi yose, tugenga ijambo ryawe rigira umumaro kandi rero byinshi mu izina rya Yesu, amen. Nkundire dusome ijambo ry'Imana. Rero Imana iduhaye kuganiriza mwebwe mukurikiranye Kwizera TV, turisanga ijambo mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya kabiri umurongo wa 19. Dusome twihuse. Bukeye abanyamudugudu bababwira Elisabeti bati, dore umudugudu uburyo uri heza nk'uko bireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi, kandi muri iki gihugu imyaka iraromba. Umurongo wa 20 aravuga ati, muzanire imperezo nshya muyishyire nk'umunyu. Nuko barayimuzanira, arasohoka ajya ku isoko y'amazi amisha nk'umunyu, aravuga ati, Uwiteka aravuze ngo ahumanuye amazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya. 22 nuko amazi arahumanuka na bugingo n'ubu nk'uko Elisa yavuze, amen. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana mu mwanya ugereranyije Imana dushize ku mutima, n'ijambo Imana yaduhaye kurivuga, kuribwira abantu bayo, abayubaha n'abayikunda. Iri jambo dushobora gusangamo amagambo menshi atandukanye, ariko ijambo Imana isize ku mutima wanjye ni rimwe gusa, n'ijambo ngira ngo muze kumva, n'ijambo ryahindura ubuzima, n'ijambo ryahindura amateka, n'ijambo ryavana umuntu ahantu aherereye rikamushyira ahandi. Iri jambo Imana yari impaye nibaza impamvu yaryo, ariko mugiye kuyumva. Aho uri wokurikiranye iyi TV yacu, wokurikiranye ukunda Imana, wokurikiranye ushaka kumenya icyo Imana ikuvugaho muri iyi minsi, tega amatwi wumve icyo Imana ivuga mu ijambo ryayo. Ijambo ry'Imana nararisomye nsanga ijambo ry'Imana ririmo ubuzima, nsanga ijambo ry'Imana ririmo ubutunzi, nsanga ijambo ry'Imana ririmo guhumuriza, nsanga ijambo ry'Imana ririmo agakiza, nsanga ijambo ry'Imana ririmo imibereho. Iri jambo dusomye, intego y'ijambo Imana ishaka kuvugana nawe ukurikiranye cyangwa se wumva, ni ijambo ivuga ngo hari ibintu Imana igiye kongera gusubiramo. Ndasubiramo, hari ibintu Imana igiye kongera gusubiramo. Hari ibintu Imana igiye kongera gusubiramo. Bibiliya kenshi iyo tuyisoma nk'abantu ushobora kutayisobanukirwa neza cyangwa ngo wumve icyo Imana igambiriye kuvugana nawe, ariko hamwe n'umwuka wera, hamwe n'ijambo ry'Imana, ushobora gukurikira kandi ugasanga harimo ubuhanuzi, harimo ijambo Imana ishaka kuvugana nawe. Muri uyu mwanya iri jambo riva ngo hari Imana igiye gusubiramo, ndagira ngo rikuru rivane kera ahubwo rizaniye umunsi wa none. Bibiliya ivuze iki? Aya makuru dusomye nayo umugabo witwa Elisa n'umudugudu w'i Yeriko. Uyu mudugudu ubanza tubyemera nk'aho ari umudugudu w'abantu bishoboye, si umudugudu wari ukenye, ni umudugudu wari umeze neza, ni umudugudu wari ufite ubushobozi, ni umudugudu wari wishoboye. Kuko n'usoma ibitabo bibanziriza uzasanga iyo ariko yari ikomeye, wari umudugudu umeze neza kandi wihagazeho. Ariko bagira ikibazo ngira ngo tuze kuganiraho neza mu mwanya ugereranyije. Iki kibazo bari bafite ngo ni uko batari bafite amazi yo kunywa, ngo amazi yawe yararuraga, umuntu unyweye ku mazi wo muri uyu mudugudu yararurirwaga, amatungo yabo yabaga hatse akaramburura, ndetse n'imirima yabo niko bivuga ngo amazi yagiragamo muri uyu murima imyaka yose ikaromba. Bivuze ngo bari bafite ikibazo baburiye umuti, bari bafite ikibazo baburiye igisubizo, bari bafite ikibazo baburiye ubushobozi. Nubwo mu bigaragara by'amafaranga n'ubutunzi bwinshi bari babishoboye, ariko mu buryo bw'umwuka hari icyo baburaga. Ndashimira Imana ivuganye natwe uyu mwanya ko hari ibintu ugiye kongera gusubiramo. Nshuti yanjye, hari Imana igiye kongera gusubiramo. Hari ibintu Imana igiye kongera gusubiramo. Bibiliya
yarasomye amagambo agereranyije ariko ikindi gihe risa yarimo amaze gusigwa na Eliya nka shebuja nk'umuhanuzi asigara n'umwitero hanyuma Elisa ngo yibwira kujya mu mudugudu w'Yeriko awujyamo batamutumiye kuko yumvaga ari ngombwa kujya muri uyu mudugudu ahingukiye muri uyu mudugudu bene uyu mudugudu wari ufite ubushobozi ku bundi buryo bundi baramubwira ngo tugize umugisha mwinshi uhingukiye muri uyu mudugudu wacu uje twari tugukeneye twarabarindiriye mu gihe cyashize wowe na shobuja Eliya nitwo babona ariko uje wowe mu gihe cyawe uje tugukeneye uje tugushaka impamvu wamushakaga ni iyihe nuko bari bafite ikibazo cyananiye ubushobozi bwabo hanyuma bibiri ivuga iki rero ngo ageze muri uyu mudugudu bene uyu mudugudu amutangirira ku marembo barambwira ngo umukozi w'Imana turagushimye kuje ariko nubwo uje ariko tugukeneyeho muri uyu mudugudu kutureba dufite ikibazo kigoye cyananiye abantu cyananiye ubushobozi bwacu kandi icyo kibazo kirindiriwe nk'umuhanuzi ndashimira Yesu ko agiye kongera kugarura agaciro k'abahanuzi bibiliya ivuga iki ngo ageze muri uyu mudugudu baramwicaza bamubwira idonido bamubwira ibibazo bagize muri uyu mudugudu ko bafite amazi arura umwana we ngaho wese yararurirwaga umugore yanyweyeho yararurirwaga umugabo yanyweyeho nuko byari bimeze muri rusange abantu bari bafite ikibazo gihe bahuriyeho kandi bakiziranye ugereranyije kirajya gusa neza neza n'icyo tumara mu misi ya none umwana ujya kureba ugasanga umwana ari gushinyiriza ugasanga umudamu ari gushinyiriza ugasanga umugabo arashinyiriza ugasanga umuntu wese hari mu rwo ruhande arashinyiriza yaba ari umuntu wize arashinyiriza yaba ari umuntu utarize arashinyiriza umuntu ufite ubushobozi bw'amafaranga arashinyiriza n'umuntu utayafite umuntu mu rwo ruhande ari gushinyiriza ariko mwega mudukurikiye Kwizera TV ndagira ngo mbabwire ko ibyo bintu bimeze gutyo Imana igiye kongera bisubiremo ku bantu bubaha Imana mushimira Imana ko Imana ibafite umugambi mwiza Bibiliya yavuze ngo Elisa ageze muri uyu mudugudu bamubwira uko byagenze yumva nibyo yumva birakomeye ku bantu ariko ku Mana biroroshe hanyuma uvuko yababwiye yarababwiye ngo mva nubwo bikomeye kuri mwebwe ariko ku Mana biroroshe arabivuga ngo nimugire mushaka imperezo nshyashya nimumara kubona imperezo nshyashya muyinzanire ngo bayishaka imperezo barayizana imperezo kuki bamubwiye ikibazo cy'amazi akavuga imperezo imvugo y'Imana itandukanye n'uko abantu bayitekereza yabaza kuvuga bakamubwira imperezo akavuga idomoro cyangwa akavuga ijerekani bari kumva ari kwerekeza neza neza ku mazi ariko avuze imvugo zitandukanye n'uko abantu bareba ndagira ngo ngure ko ibyo abantu bazi Imana nayo irabizi kandi ibyo abantu batazi n'Imana irabizi Imana ifite inzira yayo Imana ifite inzira yayo Imana ifite inzira yayo iyo nzira y'Imana rero niyigiye gucamo igira ibintu isubiramo niyigiye gucamo igira ibintu ikora Bibiliya na tenzo nyisoma nsanga igihe kirekire iyo Imana yajyaga kugira ikintu ikora yabanzaga gutindaho gatoya ariko igatinda ifite ikigambiriye kuzakora ndagira ngo mbahumurize nubwo yasaga niyatinze ariko hari ibintu igiye kongera gusubiramo Elisa ngo babwira ko bagomba gushaka imperezo nshyashya imperezo nshyashya baragiye bayishatse barayibonye bamaze kuyimuzanira aravuga ngo siyo yonyine gusa nimushake n'umunyu uyu munyu kuki umunyu nawujemo ni biki ibintu byombi imperezo nshyashya n'umunyu bishatse kuvuga iki imperezo nshyashya cyari kimenyetso cy'ibintu bishyashya Imana igiye kongera gutangiza mu mudugudu wabo ndashimira Yesu ndashimira Imana ubwo hari ibintu igiye kongera gusubiramo turaza kubona andi mateka mashashi ku bantu bubaha Imana ubwo hari ibintu igiye gusubiramo turaza kubona ihumure rivuye ku Mana icyakabiri uyu munyu cyari iki cyari ikimenyetso cy'ibintu biryoshye Imana igiye kongera gutangiza muri uyu mudugudu wa abangaba ba Yeriko bari babihiwe bari bamerewe nabi nta waryaga ngo yishime nta wambaraga ngo anezerwe bari mu gihe cyo kubihirwa gusa ariko ubwo umunyu ubonetse ubwo ibintu bigiye guhindura isura baraza kongera mbibutse ko iyo Imana yabisubiyemo
hari amateka ahinduka. Iyo Imana yabisubiyemo, uwariraga arishima. Iyo Imana yabisubiyemo, uwashinyirizaga araseka. Iyo Imana yabisubiyemo, uwarubabaye afatanya n'abandi kuvuza impundu. Iyo Imana yabisubiyemo, uwasenya urugo rurongera rucyo. Iyo Imana yabisubiyemo, abari babuze amahoro barayahabwa. Iyo Imana yabisubiyemo, umuntu akomanga ahantu atakwiriye ko bakomanga. Ngo umunyu barawubuzana arababwira ngo nimubihuze. Kuki bihushye? Bivuze ngo amateka amashashi nahura naboneka, barabona impinduka, bongeye baryoherwa n'ubuzima bwabo. Ngo arangije kubihuza arababwira ngo ntago byapfiriye ahangaha mureba, ntago byapfiriye ahangaha mureba. Hari isoko iyo byaturutse, hari aho byatangiriye, hari iyo byabereye, hari iyo byaturutse. Ngo arababwira ngo ntago dusuka amazi muri uyu mugezi mureba ahangaha, ahubwo turazamutse tugiye kujya ku isoko ruguriri. Ngo amishamo uyu munyu kugira ngo ahantu hose mu isoko, ahantu hose hasigara akantu gatari ubusharirirwe cyangwa se kurura, nako gahumanuke ibintu bimere neza bigende neza. Ngo amaze kumwishamo uyu munyu avuga ijambo ryiza, aravuga ngo nimwumve bantu biriko cyangwa se ntimwumve bakurikiye, abantu nimwumve neza, abantu mwuteze amatwi. Aravuga ngo kuva uyu munsi wa none, iyo mwamaze iminsi murindiriye, iyo mumaze igihe mutegereje, iyo mumaze iminsi mushaka, niyo yigarukiye ahari birije ibisubiyemo. Ibingibi koze ni ukugira ngo munezerwe. Atanga itangazo arava ngo bantu biyeriko, bantu biyeriko, maze igihe mubabaye, maze igihe mutishimye, maze igihe muhangayitse, maze igihe murira, maze igihe mwarateranyije ntibyakunda, nimwumva itangazo. Imana ivuganye namwe magambo iravuga ngo ihumanuye amazi, ihumanuye amazi, ntabwo azongera kurura, ntabwo azongera kwicana, ntabwo azongera kurumbya, ntabwo azongera gutera ibibazo. Icyayahumanyaga cyavuyeho, icyayahumanyaga cyahumanuwe, ntabwo azongera kubarurira. Kuko mwari mumaze igihe murindiriye, none mugize umugisha, Imana mwarindiriye ibisubiyemo. Ngo wumve iryo tangazo, nibwira ko bari baraho bose bateraniye aho ngaho. Ufite akajerekani yayavomye akanywa, ufite agakombe yashyizemo aranywa birakunda, nibongera kururirwa. Kubera iki bataruriwe? Ni uko Imana yabisubiyemo. Bene Data mudukurikiye, iyo Imana yabisubiyemo amateka arahinduka. Iyo Imana yabisubiyemo ibintu bigenda neza. Iyo Imana yabisubiyemo, aleluya, iyo Imana yabisubiyemo, ibyishimo umuntu biragaruka. Iyo Imana yabisubiyemo, umuntu anezereje guhantu yababariraga. Nasomye ijambo ejo bundi riranshimisha. Tumuzanzwe nayo hano igice cya gatanu ku murongo wa gatandatu. Bibiliya ivuga umurwayi wari urwaye agise imyaka 38 ari ku kidendezi. Iyo arabuze umuntu wamuta mu kidendezi, aha mumwumve neza. Reba imyaka 38 umuntu arwaye, arembye, ari hasi, ateguka, buri mbavu zaramuryaga, amavi yaramuryaga, ahantu hose yarababaye, yaramerewe nabi. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo umuntu wabaga afite abantu bamujugunya mu kidendezi, niyo wakiraga indwara ye. Ufite umuntu umuta mu kidendezi niwe watahanaga gukira. Ufite umuntu umusunukiramo niwe byemeraga. Ariko turashimira Imana, ubwo Imana ije kubisubiramo, ntabwo tukirindirira amaboko y'abantu, ahubwo tugiye kubona Imana bwawe ibyikorera neza. Bibiliya ivuze iki? Ahangaha uyu murwayi amariye imyaka, mubyumve neza, 38 ni imyaka myinshi, ni imyaka myinshi umuntu uyifite. Murabona uko angana, aba ku iki kidendezi ategereje ko yabona umuntu umusunikiramo araheba. Mu ibaraza rya gatanu yari arimo, bivuze ngo ibaraza rya mbere ryari ryuzuye abarwayi. Nange mubyumve, ibaraza rya mbere ryari ryuzuye abarwayi, irya kabiri ari uko, n'irya gatatu, n'irya kane, n'irya gatanu. Mu ibaraza rya gatanu yari arimo, nawe urumva kuzagira hepfo y'ikidendezi kijya binagoye, noneho ntagire n'umuntu umusunika mu kidendezi. Ariko Imana imutekerezaho, agira umunsi, mbibutse ko Imana yabisubiyemo. Ugira umunsi wawe, ugira umunsi wawe. Ngo umunsi umwe Yesu yibwira kuza kuri kidendezi, yibwira kuza kuri kidendezi. Reka mbabwire, si umuntu umutuma kuza,
simbaraga z'amafaranga zamubwira kuza oya ahubwo umutima umuntu afite umushaka umutima umuntu afite umushaka ni umuzana mbingiye kugira umutima ushaka imana iyo ufite umutima ushaka imana hari ibiri imana igukorera iyo ufite umutima ushaka imana ariko imana ibigenza iyo ufite umutima ushaka imana ntago imana yaguhoma iyo ufite umutima ukunda imana ntago imana yakureka ishobora kwemera kugeragezwa ariko kuguma hafi kuba hafi uyu murwayi ngo Yesu hageze Hallelujah. Kumurongo wa gatanu cy'icya gatanu Yohana. Ngo amenye ko uyu murwayi yagize imyaka myinshi arwaye. 38. Yari myinshi. Singira umuntu mba unjye morira. Singira umuntu unsura. Singira umuntu unyambika. Singira umuntu unyitayeho. Ndi njyenyine gusa. Mbibutse ko iyo umuntu atinze mu bitaro cyane. Abamujye morira bararangira. Abamwambika bararangira. Abamwihanganisha barashira. Ariko ndashimira Yesu wakomeje kuturwaza kandi yaraturwashe haleluya ageze ahantu heza aza kugira ibintu asubiramo bana mudukurikiye ndabizi muradukurikiye nimwumve ijambo ni ryanyu hari ibintu Imana ije kongera gusubiramo hanyuma uyu murwayi amaze kumubwira uko bimeze Yesu aramwumva yumva nahabeshye umva uko yamubwiye yaramubwiye ngo nonaha hagurukana imisambi yawe hagurukana uburiri bwawe hagurukana ingobyi yawe wikorera utahe wanyu mu mutugutu mu byumva ibintu hagurukana umusambi wawe hagurukana ingobyi yawe hagurukana ibintu byawe byamiraho umanuke wanyu mu mutugutu uyu murwayi ngo ntiyatinze imyaka yose yaramaze 38 yari yarabuze umuntu wamuhumuriza yari yarabuze umuntu wamubwira ijambo ryiza ngo ariko yumvise ijambo Yesu amubwiye yumva rimwe ubuzima Yesu avuze ubuzima buragaruka nimwakire ubuzima bwanyu mu izina rya Yesu iyo Yesu avuze umuntu arongera agahumurizwa ngo uwo mwanya yumvise ubuzima bugarutse ngo arahaguruka yumva biremeye Aleluya yumva biriremba birakunze ngo rangishe ngo arahaguruka yemye mu guhaguruka ngo azinga imisambi ye ngo arayikora bibirava ngo hari ku munsi w'isabato kuki Yesu yaje ku munsi w'isabato cyagiha abantu bazi ko bidashoboka nibwo Imana ibisubiyemo cyagiha urako ko bitagikunze nibwo Imana igarutse ndashimira Yesu uza mu gihe cye mbiyose ko igihe cya Yesu gitandukanye n'igihe cy'abantu igihe cya Yesu gitandukanye n'igihe cy'abantu igihe cya Yesu gitandukanye n'igihe cyawe ubwawe igihe cya Yesu gitandukanye n'igihe cy'iminsi uhagazemo ndashimira Yesu wamenye umbyi umurwayi kandi wamenye umbyi umurwayi ko arwaye nibyawe arabizi niyo mpamvu hari biraje kongera gusubiramo bene data mudukurikiye iyo Imana bisubiyemo ihindura amateka iyo Imana bisubiyemo ikuvugira ntakivugira iyo Imana bisubiyemo wariraga aranezerwa iyo Imana bisubiyemo utarabyaraga arabyara iyo Imana bisubiyemo uwari ufite agahinda agira ibyishimo ndeka mbabwire turashimira Imana ko hari ahantu tugejeje hari naho ituvanye turashimira Imana ko hari ibintu yakemuye turashimira Imana ko hari ibintu yakoze hanyuma ibyo yakoze birahari tuyifitiye igihamya ariko hari n'ibindi yiteguye kongera gukora ndagira ngo mbinginge mwakire ijambo ni ryanyu umaze igihe ururiwe umaze igihe ushaririwe umaze igihe ubabaye umaze igihe utishimye umaze igihe wibaza uko bizagenda urashaka inzira ntuyibone umeze nk'ari mu gicuku umuryango warakwanze umugabo yaragusize abana barakunaniye kwiga byaranze minerivare yarabuze ariko shitse umutima mu nda ijambo ribigenza neza urarihawe niringiri rivuga ngo Imana ibisubiyemo akira ubuhanuzi bwawe akira ijambo rikuvana ahantu hari uri rikagutereka ahandi akira ijambo rifata rikabigira ibiryoshye akira ijambo rihindura amateka akira ijambo urushya umutima w'ahantu uri urushya umutima wakira ijambo kuko ni ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana turisoma uburyo umuntu aba yakiriza n'imbaraga iyo dusoma ijambo ry'Imana umuntu aba yakira ihumure iyo dusoma ijambo ry'Imana umuntu aba yakira gukomera iyo dusoma ijambo ry'Imana umuntu aba yakira uburinzi akira ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana niri kubera urufunguzo rukingura ibyo byarakingiranywe ijambo ry'Imana niri guhumuriza wowe wumva ko udafite umuntu wo guhumuriza hari ibintu Imana ije kongera gusubiramo
hari imana ije kongera gusubiramo hari imana ije kongera gusubiramo hari imana ije kongera gusubiramo dusatira kuza gusoza ndagira ngo mbingingire gucisha bugufi imitima yanyu nasimye ijambo ahangaha muri ngo kupaho nikiye barome gice cy'akabiri umurongo wa karindwi ndarisoma numva n'ijambo rikwiriye kuturisorezaho iravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa nibabishakishe gukora ibyiza badacogora ngo bene abo bantu izabitura ubugingo buhoraho sibyo gusa n'ubukira n'ibindi imana izabitanga bizaca mu zihe nzira zo gutunganira imana no kuyubaha ndagira ngo dusatire gusoza ahantu uri niwakirira ijambo ubwo imana ije kubisubiramo uzafatanya ndaka kwishima reka dusoze mbinginga ahantu uri dusenga imana kandi iyo tugiye gusenga irumva mana mu izina rya Yesu oya imana ikora kandi imana ivuga bikamenyekana kandi uvuze ijambo ryawe riherekeza neza rigasohoza icyo wagambiriye kuvuga ku muntu uyu dukurikiye uyu mubyeyi uyu mugabo uyu musore uyu mukobwa hari uko yabaye mu buzima bwo kurura hari uko yarabaye mu buzima bugoye hari uko yarabaye mu buzima bwo kwinginga akora umuntu wamufasha ariko turagushimiye ko muri aya masaha utanze ijambo ryiza utanze umurongo ngenderwaho uduhumurije ukavuga natwara ibintu byo kongera gusubiramo uyu muntu byari byaranze n'ubusirimo bikunde uyu muntu wariraga nahumurizwe uyu muntu wari ubabaye niyishime uyu muryango wataye n'abantu bamutoragura mu izina rya Yesu ndasenga muri uyu mwanya imbaraga z'Imana twagiye tubona zongere zigaragare ko dukurikiriye muri uyu mwanya uyu muntu ufite amadene umwishurire bisubiremo abona ubwishu uyu muntu uhangayitse nayonge abone neza ya umuntu ufite umutima uciye bugufi gushaka n'umwiyereka wundi bushya ndagushimiye ko ubikoze Imana ndagushimiye ko ubikoze muri uyu mwanya twakire ijambo ry'ihumure twakire kubisubiyemo nawe udukurikiye niwakire guhindurirwa amateka niwakire impinduka niwakire ubundi buzima niwakire amahoro niwakire kubaka urugo niwakire kunezerwa niwakire urakoze Mana ngushimiye kubigenje neza kandi ukubivuganye natwe ukaba utangiye kubisuza muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen murakoze Imana ibahe umugisha nitwa Niyonsenga Imanwe nabivuze hanyuma telefone yanjye 07 2788 526 Imana ibahe umugisha murakoze amen.